Asa neza pe. Yanzi ko zikaritseho abana basa gute. What? Ubusundi wajyaga kubabona ngo tudasanzwe hagenda. Yuvira tata. Papa tu. Hari conflicts mufite? What? Na breba. Hari ketchup? What? Okay. Hano hafi hari aho nabibona. Wabariza hirya aho ngaho wabibona. Okay. Zo kutene ko tuwera zose zizaza humura. Uretse na system. Meze neza. Nisa. Zikaritse neza wanyu. What? Higa iwacu ni hano hirya kuri kino gipangu. Nose aburiya. Abana ni mushyashya hano. Kenshi nkunda kujya hanze cyane bitewe na business mbafite wahatse tugasangira akantu n'imutihuta tukaganiraho. Biba byiza gusangira n'umuntu ufite n'umuntu muziranye hafi aho ngaho byaba ari byiza cyane. Bafite kugoye mwana tukaganira tumiraho kamwe kamwe. Cyane nacyo tuzatora ngaha tumena habi. Wakoze na gake. What? Muzanire kamango muzanire. Ubundi njyewe iyo sangiye nk'abantu bamwe cyane cyane abantu tubura birashimisha cyane. What? Ariko se nakubwiye gute izo kontineri ngira ngo izo kontineri eshatu zirajya Kongo izindi ebyiri zigume Kigali. Jesus is Lord. Dar es Salaam ni wavuyeyo winesha umutwe kamaze mvugana n'uyu muntu ariko sorry ihangane bira kama sorry ni wihangane n'umva mubona umeje kwitaba telefone cyane hano mfite abakozi abanisha uko naho se bundi witwa What? Oh nanjye nitwa Keve nkabari njyewe kuriye amakutenera ava hanze ari amajirwa n'ibyanjye biriya ibyo narazwe n'ababyeyi gusa nyagira ikibazo kimwe gusa ariko ubwo nkubwira gute wewe numara kugera I Kigali wewe fata reba hoteli kubereye hafi aho ngaho mwe mutujemo mufate mu marimo nk'imisi ibiri noneho ngo tuzatugenda nyuma y'imisi ibiri utongera kumamagara uretse nibyo ariko ura gucyura umwana muto ni ibintu bibi cyane abantu bashaka bakwibuka kandi babyiza nge mfite uwo niruka apana kunyirukaho naho ni se asa neza pe yanzi ko zikaritseho abana basa gute. Ubusundi wajyaga kubabona ngo tudasanzwe hagenda. Nkunda guhora hanze cyane nabuze umwanya ariko kuva nawe ubonetse yemereye bajya dusangira nta kibazo. Reka nta kibazo. Kugira ngo se urane ukoze mvuye stress nyinshi cyane bana nari maze iminsi niruka hanze hirya ubona telefone ubona ntanajimije kugira ngo atagira umuntu unesha umutwe ko mvuga nyene ka massage kawe. Niyo mpamvu hari hatuje kuyiho telefone. Mbona ko telefone kuko nanga abantu ba stress bambwira ngo bigeze hanga iyo ndi kumwe kuva nahura nawe mbona ibintu byose biri ku murongo ngubu ndi kwita telefone mvuga neza mu mutwe unaruhutse ushaka najya ningwa n'amazi naryamye nta kibazo. Cyane naravuze ni wowe. What? Anese kana akazi nyine ugomba kujya ubikora. Buriya abana bakitwara go. Uzi kuba papa ari nzabakira. Abantu bose bamuzi n'umuzi wowe. Ndamwumva ariko ntabwo ndamubona. Umubonye ukimubona uhitubona kari ngiye kuko yari ibyaye neza ariko abana bakira batwara go. Umuntu wese aninya ati nta twaganira sura mwana w'abakire ukuriye mu gikoma cyavuka twavugana iki. Usanga abantu nabuze inshuti tuganira kuva mbonye wowe. Ebana ngiye mimi na wewe ni pata na rogito. Abura ujumba bada kwa abana bone Iswahili kuko kumenya indimi abana b'abakire tugomba kuba tuzi indimi nyinshi cyane. Dar es Salaam Democrats. Mu Gishinwa Chinwa. Mu Gihinde kucina kabize indimi ikirusi arashwa. Abana bakire twaragowe muri. Umutwe barimo byinshi indimi za njya. Amakontineri papa nawe nzabacyana buriya. Nubwo ari papa. Aravuga ati gomba gukora muri kinyari cy'abana. Okay, wakoze kunyakira, nishimiye kumenyana nawe.
ubwo ngiye kujya mu rugo ibindi ni kuri telefone tuzaguma tuvugana. Nta kibazo se igihe cyose mu gihe cyose nzaba ndi mu Rwanda tutaza tuvugana. Ese wakoze kandi Ngere y'amahoro. It was at this moment he knew. What? Yapata nake. Paritsemo. Naho ni umuntu wari yahitamo. Ninjye umuntu yiparitsemo bwa mbere. Jesus is Ntabwo cyane Lord. gifite pariking nziza. Funkan. Mwana ibintu byose ugishyiramo umwete. What? Niba ugashyiramo umwete no mu kazi ugishyiramo umwete. Ntabwo wajya utara utuntu dutatu uzajya i Kigali ngo ube. What? ariko none urabona ko ntabiye Si ikigoma mani terura shyira mu urana boss aramutaje. What? Revo washa nabo sashira kajya bavuga bakora n'amasima agiye Boss ntaga daya ni make to. ndavuga Hey! Boss kigabo cyo. Sibyo gukunda amafaranga. What? Ugerageze ushyiramo abakozi benshi rwose kuko umukozi hano turi gukorana bajya ngo yarayindagara. Jesus Indagara is zose. Lord. ariko boss uyu muntu wambaye gukorana nawe nubwo ayo matafari kugera utwara urabona waragiza ryari ihangane mu kanya Shyiramo imbaraga we ndashaka kugenda Ntabwo turi kujya niwo muntu urya byinshi. Ugomba kongera amafaranga ntabwo twanganya n'ubundi. Wongeye rwose cyangwa nishakira abandi. What? nagiye kuri ka gashatiye kanjye hano ngiye kubaka ka etaje nakubwiraga Hey! nagiye kureba abakozi barimo ngo bimura amabuye bashyira uruhande rumwe ashaka gutangira kubaka bitarenze Pakira amabuye uvuga ati ubu ngubu hahindutse ukwezi. amafaranga. Ubu se amabuye ahindutse amafaranga uri gutwara uturuzo tune twonyine watwara 2000. Cyangwa amadolari. What? gutya byibu oya mfite amakamyo 13 ari kuzana sima iyo sima se abanyakoresha Aratwongerera. arabahagije Ko gitwara menshi. engineer twaravuganye ndashaka gutangira bitarenze ukwezi ndaguhamagara nta kibazo kandi ufite n'amagambo menshi wakoza kugira ngo ukomeze uyomba ajya nawe bita agapata Njyewe bigapata k'urugi koko ko nakuzanye gukora nakubwiye ngo uzuvuge umuganda wangahe ari njye kujya ntwara abiri nawe atwara menshi tubanze tunganye kuko nanjye nabanje gutwara menshi adatwara menshi. Njye kujya ntwara abiri tubanze duhurizemo hagati. Jesus is Lord. Yavuga ashaka muzajya abaha akazi kugira ngo arebe ko nawe mwaramuka ngo nirwe mumvugisha amagambo angana gutya What? usize ko nabuze abandi bakozi naho akazi kigaragara dufite boss mwiza ntabwo arwanura ku butoni twese twakoze Ubuzwa n'iki se karengera inyanda nawe. Hey! iravuga amagambo yareka igabanya amagambo yavuga muze guhanagurira modoka shoferi wa reba n'iki kiragurirana ariko sha wagiye urya ibiryo bifatika sha Kuko urakomeza urenza ayo magambo. What? Wowe naguze wowe uri boss nyine naguze imvune za ya matafari. uravuze ngo boss mfite amagambo zo guhereza kwanza reka gwe zo nuzagaruka uvuse shaka Jesus is kintu cyacu Lord. ndi mu muzakorana aya mabuye zo muzamara none baratana mu ikindi kizagaruka Yemwe nuko mutazi. Boss wowe ubwo shaka uri natabumwaho Hey! wowe nuko uhagaza. Uzaze terura gake wumve ukoboka intoki. What? Ubwo gaciro kitafari zibagiye. wereza byo sheje mu mwirukano ugende Kananyuze uyu musa ariko boss nawe ujye umenya ko itafari. kiravuba kazi bagenda kure Yewe n'ibyo. ntabwo bahubuka Ya urabuzwa ari kikuta terura menshi nawe ugure ko atabi. reka nyate What? abakozi boss yazanye se noneho aba yabatuye mu biryo to bagera ntiyari amazi Wakaje ukariterura. ndaje muhamagare nawe azareba ipirimo Jesus is Lord. What? amaze icyumweru atarya Hey! Mwiriwe. It was at this moment he knew. Uretse ko ndeba amabuye yabaye amabuye. What? Nyine sheri. Naye mufasha nyine boss. Nako papa wanjye nzabakira naye mufasha yazo nakubwiraga ahangaha. What? Niyo dushaka kuzubaka inzu y'abashoferi. hey ngo papa wawe ntacyo mvuze ndashiri wawe Uhora unyumvire. Unyumvire kandi bajya bavanga amadebe arimo ubusa niyo avuga cyane. What? Wowe bya papa wanjye bikureba hiki. Kandi kumwe na sheri wanjye bose papa wanjye akaba nawe ari hariya nyine nawe mutewe. What? Abundi wakoze akazi kawe. Wika sheri wanjye mushaka hiki. Ata sheri. Nyine ahanga ni ahandi nawe mufasha. Papa nyine ni ahandi nakubwiraga ni ahanga. Hey! Ubwo nyine nawe majyango ngore na siporo nifashe uyu muyede nyine batuzaniye.
nako umuyede nashatse kugira ngo papa wanjye asaga byararangiye. Jesus is Lord. Amase papa wawe ari he? What? Papa wanjye ni muri telefone hari. Apostle, we have this. Gusa waje gukora. Wowe uhagaze hari amatora hagarikiye aha ngaho. umve kuntu mubeshye Ubeshye buriya ngo ni What? bose wacu buriya ni papa nanjye nakubita umuntu itafari watse nazakora ibintu bibi kumwe na sheri wanjye. Ujya mu kazi kawe. We birakureba ibyanjye n'ibya waje mu kazi. It was at this moment he knew. ko shaka ko nakoze gukora ngana kuzana ikigo muterana amagambo muri mu kimwe wa Caritas nabwiye ngo aramuwe ndashaka kuyabona yageze hano wowe waje gukora icyo urashaka akazi nakubiye Akazi k'ubuyede nshaka. none urashaka icyana ko shaka siga muzana abakobwa mu kazi Nyine ni sheri wanjye. Arambwira ko yamaze papa wanjye nawe ati ngure ahagaze hara ku modoka. What? Papa sare Njye niwe papa wanjye. jewe Jesus is Lord. ariko rero ntabwo Boss kandi iki gikoze njye n'ubwanyu kandi boss. none se mbaye papa we gute ko ndi sobuja wa Caritas ko nye cyo guhita mwirukana noka kandi ugafasha umukobwa mwiza ngo uri kumweshya papa uri kubona nabyara cyane cyangwa cyangwa bikidatekereza reba nk'ukuntu rusa urabona njye nabyara umwana ufite umutwe ungana gutyo njye mfite ngo nayo aba yaravuze ngewe boss Hako boss ngwingwe ubundi wabaye mujyanyaga ko yari ibyo ukuntu bimeze yakwirukanye What? nari neguza itumvira mu kazi Jesus is Lord. gira vuba nawe uboneje abayedi bagenzi banjye. sohoka hano ntabwo ngiye nzongera gukoresha abakozi bameze nkawe ubwo ufashe umukobwa uramuzanira amubeshye ngo ni kwa sorute Hey! Atasheri utabyumva utabyumva. Ati mu rwanda babihakanye kuri iyi si. Na Yesu yaje ku isi baramwihakana. ariko arumva cyangwa ni igipfamatwi ariko se shabundi wa mukobwa kariyo yayo wivuye umwede mwamenya niwe Twahuriye muri quartier anyumvisha uburyo cyaba umukire kurera amajirwa kontineri avana hanze azana mu Rwanda ava no mu Rwanda ajyanye. amakontineri nayanyine se haraguhisha naya mabuye ari kwimura uko shaka ubundi wowe bajya kubeshya umukobwa ubwo uramubeshya ngo numwana wanzabakirana ngiye nzabakirana ntabwo nyabyara bana muzige Umusore utirane yarubwa uziyoboye ko atarongora inkumi. ubwo nawe urireba ukabona uri umusore rero ibipira bidebadeba gutyo uri umusore nyabarirwa yirirwa babeshya ubu uhagaze agaciro kateretse umukobwa toka cyase nkubitira imbere ya boss ndakwirukanye What? yihuti Ubwo mbaye nka Yesu ngiye hagati y'ibisambo bibiri. akira akaga ko nakiba wicara mu modoka ndaje tuvugane wowe Rose ubwo boss. Amafaranga bari kumemba uyu munsi ko naye kuriraga ura no boye wicara mwira modoka ndaje Rose ariko boss se uracyari hano kuri ko boss amaze kukwirukana uracyari hano kuri basi mi igice nyine ayega amafaranga ari kumemba uyu Nyura munsi. hano. Niyo nari kuriramo niyo nari kuguramo n'amazi. ukoza abasanga ishaka Nyine boss nakoze amasaha 2 ariko navunitse nk'umuntu akoze amasaha 12. ubu rero nakwirukanye n'uzangarukire mu kazi Boss babara basi napfukame. wowe havuka nyoro mfukamira ndima ariko se uri sharika nkubaza kari yayo ko mujya kwisumbukuruza urabona ufite ubushobozi bwa tere turi mwana usa kuri mubeshya bishinga umuhungu wanzabakira ikintu teretse cyose mubwije ubundi ukuri yamushituje Ako boss ubwo ko mpamvu umwana muhombe n'amafaranga ko boss waratse ko boss ako n'abantu batazaba cyane batazahohoterwa. Ubu amafaranga agenda yahombye n'umwana wanjye usumutwara rwose ubwo boss nambabara na viramo. ikintu ngiye kugufasha Boss mbabara. haguruka ko rurangiza umubyizi wawe nze kuguha amafaranga kandi ubutaha ujye ugenda kuri jambo ngiye kubwira umvise nta muyede ugira ute uryiroti Nose ry'iki boss. umuyede arya ibintu by'imvange imifupa nabwo imvange irahenze umuyede arya imifupa ugashyiramo utuzi n'utunyanya urashaka kwipimisha kuri uwo mwana n'ikijumba na mitiyu siko nakwirukana Asundi yagiye mu kabuna arivaga mu yagiye mu kazi. wafuze umva shaka wumvise ibyo nakubwiye nta muyede uryiroti ndavuba by'umukobwa byo nzaba mbikubwira nyuma nta bushobozi uragira ashaka kugera hino Hako nka wamenye ko uri mugenzi wanjye. Inkoni kubise mu kiba ujye uyirenza urugo. Komeze anikiye mivunde. Nawe ejo nzaba musika. Apostle, we have this. Full time. Ngo ko muzikiyede mbuza n'umwana wanjye ko basi mukore subscribe mve mu kiyede.